Uzi ko nakurushagaho abana babiri? Kumbe ni abana babiri bari baturimo hagati. Nakurenza akageni. Ubwo aho undenzeho iki? Ndakomeye we. Ha? Emera ko kwabagoteragamo hagati. Yewe, sinkubona. Reka tureke kwishinga amagambo, reka twige umugambi w'ukuntu azadusubiza ku ishuri. Nibyo rwose. Banaba. Ngoyo. Nabikubwiye, bano bana si abawe. Abana batekereza gutyo, aba bana ni ab'abazungu. Buriya gahigi Boza. Nzira ndakwemera, we uri inshuti yanjye. Resitora hano tubaza tunywa n'agasopa. Kwicare tubanze tuwasome. Buriya turi mu kabari buriya bagira batubangamiraga. Vuga, ahubwo tuba duteretse kano, ubundi tubaze dusoma. Kano gatetse muzuko kararyoshye kabisa. Rero uriya mbere uriya mugabo kasigaye ngana. Bisubiyeho. Nawe ashyira ngo ariko Urakagira amata, urakabyara rwose. Ariko nawe rero ukanywa wongere ucurure. Cyane, urwagwa ni ukurunywa, icyo kibazo ureba. Ahubwo hari akantu muri iyi minsi abantu barimo bangendaho, abayobozi b'inkore, ngo abana bangiye ngo nimbahire bajye kwiga. Ngiye ko nize sinitunze. Uritunze kandi urangurira agacupa, uranakigurira. God have mercy upon Urakoze us. cyane. Uti si cyaba kirenze icyo ni iki? Oya, n'ubundi njyewe buriya njyewe ngo bazihahire bitunge. Njyewe ntabwo ngomba kujya gushaka amafaranga y'agacupa, nindangiza ngo njye gushaka ngo n'amakaye y'abanyeshuri, ngo si ibyo nazabivamo. Amafaranga nguriramo agacupa umunywanyi wanjye, ubwo byazarangira nyajyanye mu makayi, ugasanga umunywanyi wanjye yabuze agacupa. Nicyo ngukundira. Turakundana, ubundi turakundana. Njyewe Turakundana. Uzaze nkuha ihene. Oya, njyewe nzakugabira n'inka. Iki Gahigi we. Karame karindwi. Gahigi. Ndakumva. God have Iyo mercy upon hene us. ntabwo uzayimpa, ahubwo uzayigurisha ukinywera. Urumva igisubizo atari icyo ngicyo nguhaye. Tuzakavuga n'ejo tukazakajyana mu isoko. Ariko uzi kubara. Ejo. Ejo ni ku cyumweru kandi rirareba Bagahigi. Karame munywanyi. Noneho rero reka tugende turunga umuhanda wose, turunywa turwumva mpaka tugeze mu rugo. Mu rugo reka. Ahubwo haguruka tugende. Kasongo mbona we. Ariko nanjye njyewe nuba watangiye kumboha. Aya, ahubwo tugende, eguka tugende rwose, nta gitima kibi. Ese mwana Zabo, ubona papa yatubana? Reka mama, iyo ubona tubwirirwa situnarye na nijoro, ubu urabona papa yatubanye? Akareka, ubu cyagiye mu kabari hamwe na cya Gahiye, ikibirimo na birimo biranywa buno ubu. Dore sha, abandi bana bibereye mu ishuri, nuko ma wowe wagira ngo yari yabimenye. We nta n'ubwenge wabuze wowe. Ah, njye ndarenze we, utazajya kunyinisha. Njye se sindenze? Umwanya nabaga mu mwanya wa 30 mu bana 38, si uwo nguwo? Nuko sha, ndumva urenze, kuzi ko nakurushagaho abana babiri? Kumbe ni abana babiri bari baturimo hagati. Nakurenza akageni. Ubwo aho undenzeho iki? Ndakomeye we. Ha? Emera ko kwabagoteragamo hagati. Yewe, sinkubona. Reka tureke kwishinga amagambo, reka twige umugambi w'ukuntu azadusubiza ku ishuri. Nibyo rwose. Zabu ni muhungu wanjye rero. Zabu wateze kugira ngo ntabwo Gatekerwa mu igunira. Abahungu banjye kumena. Jya wihorera. We Zabu, ni we mbanza. Kino kiracyari. Uyu ni umunywanyi wanjye, urumva Zabu? Igihe ntabwo tuzana ibyo twiye. Ibyo wahashye ngo tubiteke biri. Ahubwo cyo. Ariko ibyana nabyaye ubu nta nubwo wajya mu kimoteri cy'abakire ngo ukuremo ibyo kurya. Ese ubundi nyina Waduhaye amafaranga. Mba shaba. Ariko sha, God have mumaze mercy. mumaze kwigira abasore. Waje gufunguza he wowe? Oya. Mumaze kwigira abasore Noneho waje mwebwe. gukora. Njye ndi inshuti ya papa wanyu. Uyu ni Uba umunywanyi. waje kumumaraho amafaranga. Inshuti idusa. Oya, ntayo ari. Ese ubwo uri inshuti nyabaki? Ndi inshuti nyanshuti kuva hasi kugera hejuru. No ku maguru se? Cyane rwose, cyane rwose. Gafatwe miri. Fasha hano gato. Gafatwe. Abana n'abana. Birakureba. Amayi inka. Umva gahi gahi. Karame karindwi. Gahi. Karame karindwi mu mwana. Gahigi gahi. Karame karindwi mu mwana. Aba bana ni abanjye kuva ku ino kugera ku musatsi. Njye mba mbona bakugera ku rubavu gusa. Oya, abana banjye, amaraso, amagara yose ni ibyanjye. Aho se ntabwo ubona ko kimwe umutwe ari uwanjye, ikindi kikaba gifite amano yanjye? Abana ni abanjye. Ngo? Uri iki se gahi? Ngo umwana umwe ngo afite umutwe wawe. Yego. Ngo undi ngo nawe ngo afite amano yawe. Nubwo ubibona se wowe. Ubwo se ubwo wowe ufite iki koko? Oya, ye, byose ndabifite nyine. Byose se? Mbali nanga Kasongo mbona wewe Songa. Ajya wanyu. Oh, yeah. Ariko mwebwe mbwa, umuntu wavuze mu rugo bizi. Mbali nanga. Wa mbwa we nkuru, kuki ugenda udasize ibyo guteka? Uti munywanyi, ibyo numvise nawe urabyumvise? Cyane rwose. Unyumviye bavuze ngo God have mercy upon Imbwa us. nkuru, ngo kuki udasiga ibyo guteka? Banaba. Ngo yo. Aba bana nabavuze ko abawe. Reba, n'abanjye. Aba bana ni abanjye. Ahubwo reka mbabaze gato numve. Banaba koko iso ni imbwa nkuru? None se imbwa ibyara imbwa, ibyara umugore. God have mercy Ariko upon us. munywanyi, Karame karame. kumeruka bino byana narabikuye mu ishuri, bino bitekerezo bikura he? Nabikubwiye, bano bana si Mbali abawe. nanga. Abana batekereza gutyo, aba bana ni ab'abazungu. Ariko nanjye nangiye kuko ibintu barimo bavuga ngiye ahantu babikura, njyewe sinigeze mbigira. Ntabwo nabiziho na gato. Ariko kuki bidatekereza nka se? Ni ab'abazungu nyine. Nyine ndabyemeye, niko ni abana. Njye nzajyana n'imbwa. Mwabijyana mwebwe, muze muri abana. Turabimbwa nkuru. Washakiye igiti nkakwereka uburyo nishyizimba. Aha niyo utitwara neza imbwa zirakurya. Urashakira igiti kuko zino mbwa zirimo zirasuzugura, kandi njye namwe usuzugura umwami. Wayo. God have mercy upon us. Wayo wiki? W'imbwa. Ajajajaj, muvandi, birankomerekeje, ni ukuri ntabwo nabasha kubyihanganira njyewe. Shakira igiti maze nkukubitire umusega, kuko sinahora nawe gusuzugura umwami. Ukubite umusega, vuga ati ukubite ngenzi zawe. Mama, muvandi, njyewe rero ntabwo ninda mu magambo, buriya agiye nkunda ibikorwa. Wowe nzaniye igiti nkwereke. Giti? Kandi wongera kumburanya, nzaniye igiti. Reka ngende. Kuko imisega iri aha ngaha yandambiwe, yandambiwe. Kasongo mbona wewe. Nzaniye igiti wegereye cyo kogeresha icyo ngicyo, urumva? Akira, akira, akira. Neza. Songo mbona wewe. Oya. Zana ngufashe inzoga. Aho yazanye igiti kimwe. Nyine zana ngufashe inzoga. Ariko uyu mugabo ra ayishaho cyose, wowe ni cyo kunywa. Urafata igiti kimwe, nanjye mfata ikintu. Sinagusengerera se, nagusengereye, fata igiti. Ahubwo ngiye gukora ino misera, banza uyitumire neza, dukubite mu mutwe, mu misaya, mu mazuru, mu maguru, hehe? Oya. Ariko numvise bavuga ngo ahantu buriya ngo imivuna mu itagira hakomeye, mu misaya. Mbese muvandi, buriya wowe fata kino nifate kano nkaryambi, kandi numvise ngo abavuna muheto mu mikino y'abagira hakomeye, ahubwo twagiye. Umva we gahe, umva gahe, gahe, njyewe nagusakura buriya, njyewe nta muntu ujya umenyera njyewe. Wikwicanye kuko mwari mugiye kurwica. Birashoboka baja. Njyewe ntabwo nakubita abana banjye, urumva? None se bayija, ziriya nkoni zari iziki? Oya, ariko wa mugabo, ubu si wabyaye, ube wafata abana bawe ukabica koko? Ariko ubundi njyewe kuki munteye, kuki munteye? Muvuye muturutse he? Mumbwire, aha ni iwanjye. Gahiri, Gahiri, Gahiri. Karama, karanga. Gahiri, Gahiri, ni umwanya wanjye. Ndakumva, ndakumva. Itegure dukunze gukubita abajinga. Mukubita abandi sha, mukubita abandi, mva sha gahi, mukubita ubuyobozi. None se Gahiri, Karama. uko utambwiye, buriya ni ubuyobozi. Nanjye ntabwo nari mbuzi, ndorera mu gacupa. None se ubuyobozi ko budusuye, buzanye amafaranga se yo gufasha abatishoboye? Ndabizi se, tugomba kubabaza. Reka tubahe karibu, reka tubahe karibu, cyangwa n'ay'akacupa. Ariko urumva, reka tubahe karibu, reka tubahe karibu, abantu batuzaniye ikintu. Mwabimenye rwose, ni itoro rwiza cyane. Umva Gahiri, Karama wanjye. twongeye twanyweye. Cyane. Wowe Zabu, genda uzanire intebe abayobozi. Ibyiza byanyu ariko ni inzoga. Cyane rwose. Gusa uko utanyweye agacupa wabuza bahuza. Ubu nibwo buzima mwibereyemo. Icupa niyo shumi yonyine. I'm very foolish. Niyo mwizera. Ese rugira ngo nza kwicara icupa nkwizere? Icupa utaryizeye nta kintu wakwizera, muvandi. Wakwizera ahazaza. Umva wowe rero, nawe ntabwo ubizi, ahazaza hagenwa n'icupa. Njyewe mfite ikibazo bayija, kandi usubize. Genda, mwarimu w'aba bana kibatiga. Ariko Gahiye. Karame mu mwanya. Gahiye. Karame mu mwanya. Kino kigo ni ngo ni umwarimu. Ubu ibintu kimwe kimbaza, wabyumvise? Nabyumvise cyane. Njyewe ko nigurira icupa, ubu narize. Cyane. Amajwi, ubuzima si ukwiga. Abana bagura amamodoka ntabwo baba barize. Reka, reka, bashyire bose muri se igihugu kiyobo igihugu, umuntu wa mbere mu gihugu ni umukire yarize, nabo bazakura kandi bitunga. Ariko ahubwo nakwibanzeho nibagirwa bano. Mwebwe se muragenzwa n'iki ngo mbafashe? Twebwe rero, nubwo mutubona hano, turabo mu nzego z'ubuyobozi. Izihe? Izihe? Turi abapolisi. Abapolisi, banywanyi banjye, ntabwo mufata ku, ntabwo mushona ku gacupa. Reka tubamenyesheho ko Ntabwo mushona ku gacupa. bakira. Abapolisi. Abapolisi banywa ibiyobyabwenge? Ntabwo abapolisi banywa ibiyobyabwenge. Reka karabana, ahubwo muve mu mikino, nta amapingu, tugende. Ariko Gahi, Gahi niwe washutse, Gahi niwe washutse. Urambeshera.